muranyihanganira, ibintu ngiye kuvuga ni ibintu ku ruhande rwanjye, ariko nanone bitarimo detaye zose. Ibyo ngiye kuvuga ni ukuri kuko mbifitiye ibimenyetso, ariko ntago nza kujya muri detaye zimbitse kubera impamvu nabasobanurira. Ibintu biri mu manza, hari ibyo avoka yanyemereye kuvugaho akambwira ati ibi ngibi wemerewe kubivuga, ibintu byemerewe. Ikindi kandi nubwo turi mu rubanza rw'amafaranga, turi abantu. Ntabwo iki kibazo cyakagombye kurenga ubumuntu, ari byo njya mbona muri social media bakora. Umuntu akazana ikibazo kikarengera akajya mu bindi bitari ibyo, kubera ko ababaye, kubera ko yumva afite ukuri. Sinshaka kujya muri uwo murongo, rero ndashaka kujya mu murongo w'ikibazo. Mpereye ku byo warumbajije, ntabwo nza kwinjira cyane mu bucuti bwanjye na King James, aho twamenyaniye, ibyo twabanye, ibyo twasangiye, kubera ko ubucuti bwanjye buraturenga twe nawe twembi, bukagera no ku miryango yacu, kandi iyo miryango yacu ntabwo dufitanye ikibazo. Ku babyeyi banjye, ku babyeyi be, ku bavandimwe banjye, ku bavandimwe be, tubanye neza. Uretse ko ikibazo nyine cyacu cyarabarenze, nabo babura icyo bagikora kuko barakizi. Icyo nza kugarukaho ni ibintu yavuze. Ni ibintu yavuze, njyewe natanze ikirego kuri RIB, wenda ibyo ndaza kubizaho nyuma. Icyatumye abantu mwese mumenya, nawe gutufa dukamenya, ni tweet nandikiye umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika, musaba ubufasha. Tweet nayikoze ari ibintu natekerejeho mfite impamvu, n'abayobozi bagerageje kubimbaza bakambaza ati kubera iki tweet, narabasobanuriye kandi barabyumvise, ntawe bigezeho ikibazo. Cyane cyane ko atari igihe wa mbere ubikoze umwitabaje, sinavuze ubusa, sinatukanye, sinagiye mu bibazo ibyo ari byo byose, navuze agahinda kanjye. Nabonye abantu benshi kuri Twitter babivugaho ngo kuki wandikiye umukuru w'igihugu, kuki umukuru w'igihugu wacu w'u Rwanda ni umubyeyi, ibyo yarabigaragaje, ibyo arabivuga. Ntabwo ahantu ntuye cyangwa abandi bayobozi bose b'u Rwanda tubita ababyeyi. Iyo aspect y'ububyeyi rero afite, niyo nakoresheje nishyira mu mwanya w'umwana, nanjye ndamutakira. Abanyarwanda twese dufite ibyo twifuza kumumenyaho. Nta muntu wagirirwa ubuntu bwo kumujya imbere ngo abure icyo amusaba cyangwa amwifuzaho. Mu biganiro akora baramubaza ngo ukunda icyo urya iki. Abantu turamukunda birenze kuba ari umuyobozi, ari perezida. Iyo mpamvu rero niyo ya mbere nabikoze. Ntago nasuzugura urwego rwose kuko biri mu manza, ariko naravuze ni n'umubyeyi mukuru wa twese abimenye, kuko birashoboka cyane ko bishobora kurangira bitagiye mu manza, ni nacyo nifuje. Iyindi mpamvu ya kabiri ni uko kesi igarutse, nayegereye minisita muri urwo rwego kugira ngo birangire bitagiye mu manza. Wabwiye King James agaca bugufi tukumvikana, kora amafaranga nayo amuhaye mu bushuti, ikibazo tukakirangiza mu bushuti. Ntabwo byakunze. Mbere yuko ugera ku kwegera minisita, hari ubwo ntusimbutse uratubwira uburyo amafaranga yageze mu maboko ya King James, ahantu tukindikene kumenya ukuri? Ndabikora, ndabibabwira, nari nkibabwira aho ibyatwitaho byavuye n'impamvu yabyo, ibyo daje ndabibabwira. Hanyuma rero amakuru yangezeho ava mu biro bya minisita ni uko King James yabwiye minisita ngo nta kintu ushaka kumvikana na Blaise, nakomeze inzira y'amategeko, nakomeze tujye mu manza. Imanza mbirimo, processing irimo, ariko nanone mpitamo ku bushake bwanjye kwandikira tweet. Amafaranga rero nahaye King James, namuhaye amafaranga nanone ntago nza kuvuga umubare, ariko ari hejuru ya miliyoni 30 z'amanyarwanda.
ntabwo ari amadorari, ntabwo nabonye abantu benshi bavuga amadorari miliyoni mirongo ingahe, ntabwo nza kuyavuga kubera ko ntabyemerewe, biri mu manza, ariko ari hejuru ya miliyoni mirongo itatu y'amanyarwanda. Nayamuhaye mu bihumbi 2021 mu ntangiriro z'umwaka, hanyuma nyamuha tugomba gufatanya muri business yari yatangiye, afite uruganda rwa kawunga. Ndayohereza ndamubwira nti mu mpera z'uyu mwaka muri December nzaza mu Rwanda, noneho dukorane byemewe n'amategeko, tujye muri RDB mbe shareholder, donc kuko company ye yitwa Ruhumuriza Limited, so tubihindura ibyo byose. Ndayohereza, ngeze mu Rwanda Kigali icyo gihe muri 2021 muri December, nsanga amafaranga ntayahari. Arambwira ati muvandimwe, amafaranga narayakoresheje mu bibazo byanjye tumwe na tumwe nagize, ngira n'utundi dufaranga nkoresha ku ruganda atari ko. Impamvu nabikoze ni uko nzi ko mfite uruganda, so nakwishyura. Ndamubwira James ko twaganiraga ibindi, ko ibyo bintu bitari kuba ikibazo, kuki utambwiye, kuki ibyo bintu byumviye aha, kuki utigeze unyandikira nk'ibindi byose wanyandikira kumbwira ati kora ko ayo mafaranga namuhaye, hari umushuti twari duhuriyeho yagize ikibazo, arambwira ati nabanyamuhaye mo ndamwemerera miliyoni 5. Ayinjira aranyandikira arambwira ngo bayamugaruriye, uwo mushuti nawe aranyandikira arambwira ngo wakoze, ndamubwira sawa. Ndamubwira ko kiri wabashije kukimbwira ko yakuye mukayatiza umuntu, tukabiganira ibindi kutabikoze. Areba hasi ntiyagira ikintu asubiza, ndabibona kuko afite ukuntu ateye, ntabwo ari umuntu ufacing ikibazo, ari nabyo mpamvu byose byageze ahangaha, ari nayo mpamvu yaje agakora iriya interview na Ryan mbonye nijoro. Nagize umwanya wo kuyireba mbisubiramo byose, ndabireba ibintu yavuze nakumiro. Ariko so icyo gihe rero nyamuhaye birangira gutyo, buri kintu ndamubwira sasa nsubiyeyo ubitekereze, ushaka ikintu ukora, ufite alimentation, ufite ibindi bintu, ngenda muganiriza mwereka nibyo yakora kugira aya mafaranga yagarure, dukora icyo twagambiri, nafashe risk urabizi twabiganiriyeho, ndakwizera, so sinshaka ibintu birangira kubera ikosa wakoze, rikosore ko birashoboka. Ndagenda bikomeza kubaho nta kintu gikora. Ariko hagataho muri icyo gihe ndi mu Rwanda iyo December, abavandimwe twari turi kumwe twagize igitekerezo cyo kujya gufasha abantu bimwe bisanzwe, noneho mbiganiriza James arambwira ati sinibuka niba ari uwabimbwiye cyangwa aryo wabimubwiye, ariko nibuka ko twagize igitekerezo cy'uko ayo mafaranga nayo kugira ngo tuyagure ibindi bintu twajya mu ruganda tugasya ku ruganda rwari ruhari ariko rudakora, noneho iyo foto akaba ariyo duha abantu. Nanjye ndamubwira ndifuza kureba uko bikora. James araza, dufata imodoka ubwacu tuyagenda twigurira ibigori, iyo modoka turayitwara tujya mu ruganda turabyikorera, dusya ifu ndeba ko bikora, turayibika. Ntabwo iyo foto twigeze tuyitanga nk'uko twabipanze, byabaye ibindi. Hanyuma ndataha dukomeza kuvugana kugeza icyo gihe gihe numvaga ko nk'uko yabimbwiye yabinsabye, yambwiye ati nagize ikibazo ndigobotora. Nakomeje kubitwara muri iyo nzira, ariko nkavuga nti buriya azakubishyira agatima impembero atekereze agaruke ashyira ibintu ku murongo. Ndategereza igihe kirashira, ndategereza ariko ubwo uko tuganira akambwira ibibazo, nzi ibibazo afite hariya na hariya, amafaranga yambwiye icyo yakoresheje,
gitandukanye n'ibyo twumvikanye. Mu magambo make, amafaranga ntiyagaruka. Uko iminsi ishira bikagenda bibindi. Ikintu rero ntarakomeza ngo mbabwire uko byagenze kugeza tugiye muri rya kugeza uyu munsi, hari ikintu kimwe nshaka kugarukaho, nshaka kumakinga clear and sure ko uruhande rwanjye uko bimeze. Kubera ko twese iyo tuje hano, uko nabonye izi social media zikora, buri muntu wese azayigira mwiza, buri wese azavuga uruhande rwe, ariko habaho ukuri. Ukuri abantu bamenya n'ukuri Imana izi. Ntabwo nge nazanye ikibazo kuri Twitter cyangwa nje kuvuga uyu mwanya kuri iki kibazo kuri Space, kubera ko nshaka kwica izina rya King James. Kuko nabonye abantu benshi babivuga, nawe ejo yarabivuze ati ntekereza ku kintu afite, ari uko yababaye kuko amafaranga yahombye, hanyuma arashaka kuyagaruza ariko yica n'izina ryanjye. Oya, ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ibyo yavuze nibyo. Hari ukuntu abastari bahura n'ikibazo cy'uko abantu baza bakabarega ibintu, bakabavuga ibintu kugira ngo bakorere amafaranga, cyo ni kimwe. Second, bakuraho amazina bamenyekanireho, nta mpamvu n'imwe mfite muri izo ngizo. Kubera ko abenshi mwe munzi hano nka pasiteri, ariko ntago nahoze ndi pasiteri. Ubuzima nabanyemo na King James ntabwo nari pasiteri, nari umuntu utubaha Imana, utagendera mu nzira zitunganye. Imana iza kungirira ubuntu, ima amahirwe ya kabiri mu buzima, gusubiza ibintu byanjye ku murongo. So ubwo buzima twabanyemo uko tuziranye, iyo nshaka kwica izina rye niho nari guhera. Ntabwo naje mvuga amafaranga amfitiye nawe adahakana, ni nayo ndo mvuga uyu mwanya. Ntabwo nza gukora ibintu abantu mwese muri uwo munsaba ngo mvuge uko twamenyanye, ngo hari ibyo duhisha. Nta bintu duhisha. Nk'uko nabibabwiye, n'umuvandimwe twabanye, ibi bibaho. Ndavuga gusa ku kintu cyerekeranye n'amafaranga. Rero ntabwo ngambire kwica izina rye, kandi kugira ngo bigere hanze nta nzira ntakoze, nta hantu ntaciye, nta uburyo bwose bushoboka narabukoze. Mu magambo make, icyo gihe muri uwo mwaka wa 2022 twari twinjiye mu 2022, yaje kujya muri Amerika, ndamubwira nti uruganda ko ruhari mu gihe ushaka ayo mafaranga, nge ndashaka kujyamo ngakora nkareba ukuntu uruganda rukora. Ndashaka gushaka andi mafaranga ku ruhande nkajyamo. Ibyo bintu ndombabwira preve zabyo zirahari. Ati nta kibazo, ntiruhari, si uruganda n'urwawe n'urwacu, ujyamo nkoreramo biranga. Icyanze ni kimwe, hanze ibintu nako hanze ibintu bibiri. Hanze management kuko sinari mpari, hananirana na none investment, capital investment, kubera ko byasabaga amafaranga menshi angana nayo naramuhaye kandi ntari ngifite. Ubuzima bwa buri munsi bw'uruganda biranga, hanyuma ndabimubwira ntibiranze. Ati ntakundi, reka turugurisha. King James yakundaga kumbwira ati reka ngurisha uruganda, amubwira nti no, wigurisha uruganda, shaka amafaranga uze dukora ibyo twemeranyije. Yashaka ku ruhande. Icyo kandi nawe yarakivuze ejo, ko namubwiye ko ntakunda gutsindwa, ko numvaga ari ugutsindwa. Nkamubwira nti ibyo twumvikanye ntibipfe, uko igihe kigenda ibintu bigenda bitinda. So nkamubwira nti amafaranga nayatse ngiye kuyaguha, narayaguhaye, icyo yakoze urakizi. Uyu munsi ndiho ndishyura ideni ry'amafaranga, uzi neza icyo yakoze. Ni gute wumva mu mutima wawe hatuje? Ibyo ntibyagize icyo bitanga, nta kintu gito byatanze.
nza kujya Kigali mu mwaka ushize mu ntangiriro zawo mu kwa mbere, agurisha imodoka yari afite y'uruganda amafaranga anyishyura kuri aya mafaranga. Ibyo bintu byabayeho inejo yarabivuze. Ikindi kintu yavuze nshaka ku making a clear buri muntu wese abyumve, ntabwo yes ibintu twabikoranye nk'ubushuti, amafaranga nayo yamuhaye mwizeye, izo contract ntazabayeho, ariko abazi amategeko contract ntabwo ari iriya usinya gusa ngo ujyane kwa noteri. Oya, hariko kontra n'uburyo bwinshi. Icyo wumvikanye n'umuntu n'uburyo bwinshi ushobora kukigaragaza, ari nicyo ndonere ku buyobozi kugira ngo bubigendereho bufata imyanzuro. Rero yavuze ko uruganda ruhari, yabwiye umunyamakuru ko bavuganye uruganda rurahari turarufatanyije, ntago turufatanyije ko sinanditse muri RDB. Imodoka yigurishije ku giti cye ayo mafaranga, ntabwo twigeze dufatanya na gato, twagombaga gufatanya ariko ntibyakunze. Yes, n'uruganda nubwo narugiyemo ari urwa King James, ndugiyemo nk'inshuti. Ibyo ari byo ariho agarura uyu munsi akavuga ngo narukoreyemo dukorana, which doesn't make sense to be honest, umuntu wese yabyumva. Narugiyemo nk'inshuti ye, kandi icyo gihe kugeza icyo gihe nta kibazo yari abifiteho, ariko ubwo bigiye mu manza ni point azana ko ngomba kumwishyura nk'umuntu wakoreye mu ruganda rwe, kandi birumvikana. Ariko gutwisting ibintu byose bikitwa ibindi ntabwo ari byo. Ikintu kindi nshaka kuvuga rero cyababaje umuvandimwe nuko namureze, nuko nagiye na muri RIB nkamurega. Ntabwo nabyutse igitondo kimwe ngo numve mufite ishyari ryahanze njye kumureka. Oya, inzira zose twarazigerageje. Narambwiye nti mpa amafaranga nibura monta runaka njye nishyura. Donc wowe wishyura ideni kuko urari mfitiye, ndeke kwishyura. Ashaka kumpa amafaranga make. Kubera ko mbizi, ndamubwira nti aha ni ukwirengagiza, urashaka kutaba umunyakuri, niko nabyita. Amafaranga ndiho ngusaba si amafaranga menshi, kandi narabimweretse byose, ntabwo ndiho nshaka kugusaba inyungu, ntabwo ngusaba inyungu banki izanyishyuza. Oya, mpa amafaranga ajye naguhaye. Ibyo ntibyakunze, mbinyuza ku bavandimwe be bakuru, baramuganiriza arabyemera, ntabashoka ati kuko twumvikana kutajya kujya kundega ku bavandimwe. Ndamubwira nti turumvikana ariko ntabyo ukora, ibintu mbwira ntabyo ukora, kandi uko iminsi igenda ntabwo ugiye ku ruhande rwanjye mererwa neza. Abavandimwe baraza barambwira ati rero ibintu byanyu byatuyobeye, avuga ibintu ejo akabihindura, avuga ibindi ati rero byatunaniye kabisa, uzagenda utanga icyo kirego. Ndabireka bimara igihe, nca ku mushuti we twamenyanye ari we uduhuje, nanjye nkosidera nk'inshuti, nawe ndamubwira nti wajya ukabwira umuvandimwe abijyamo hagati biranga. Umwaka ushize rero njyana ikirego muri RIB. Aho rero niho nabereye umwanzi, ko nashatse kumufungisha ntari inshuti nziza. Ndamubwirana amafaranga amaze imyaka, wafashe imodoka urayigurisha uranyishyura, yes urashaka kumpa amafaranga runaka, kandi ayo mafaranga yashatse kuyamashiza igihe. Winjiza amafaranga buri kwezi, you know I know, nta na kimwe ubikoraho, ushyira inyungu zawe imbere, ikibazo dufite ariko akirengagiza. What do you want me to do? Ni icyumva kindi nakora. Abadukuriye gihe nawe duhuriyeho dufata nk'ababyeyi nk'abantu bakuru n'abaciyeho, inshuti yawe nayiciyeho, ni iki kindi gisigaye ubona nakora? Ibyo rero bivamo mujinya
n'ibindi byinshi. Ngera igihe kubera umutima wanjye nuko niyumva naho byari bingeze, numva ncitse intege, ndamwandikira message reka ndebe kugira ngo mvuge ibintu. Namwandikiye message umwaka ushize mu kwezi kwa 11, itariki 11 z'ukwezi kwa 11 umwaka ushize, mwandikira message ndamubwira nti ibi bintu nari namuhamagaye ngo kunyitaba, ndamubwira nti okay, ibyo nashaka kubwira reka mbyandike, ibi bintu bingeze kure, warampemukiye birambabaza cyane, ndagenda birambabaza binyica umutima ko ntago numvaga ko umuntu nagira icyizere nk'icyo ari we wampemukira, numva sinkwishimiye sinkwifurije icyiza, kubw'iyo mpamvu umbabarire. Icyo navugaga aho ngaho, iyo umuntu arakaye wumva ibintu ibibazo umuntu yaguteje wamwifuriza nawe ko yabijyamo cyangwa yakorerwa ibirenze ibyo arara gukorera, nicyo nashaka kuvuga. Ndamubwira nti ariko nk'umwana w'Imana ntago bikwiriye ngusabye imbabazi, ngusabye imbabazi ko nakurakare bikagera aho ngaho kubera ibintu wankoreye, mbabare kandi bikwiye ku mutima. N'ikindi cya kabiri, ndaguhariye ayo mafaranga uzayagumane, nzakomeza nishyuri deni, amafaranga nzayabona ko nzi gukora, ntabwo nzongera gukomeza gushaka kujya guhangana nawe, wavuze ibi navuze ibi wareza anareza. Hanyuma aransubiza arambwira ngo nyuma y'ibi ndumva nta kindi narenza, nuko yansubije birarangira. Kugira ngo rero ikesi igaruke, ariho namwaboneye ibi bintu umuryango wanjye waricaye, kuko ibyo nakoze byose nabikoze mu izina ryanjye, mu ruhande rwanjye, ariko mfite aho ndi umwana, mfite aho ndi umuvandimwe, nubwo mfite umuryango wanjye, ariko my family and the extended family baricaye baravuga bati ibi wabikoze mu izina ryawe ariko ntitubyemera, turashaka ko aya mafaranga agaruka, kubera ko ikosa rya mbere wararikoze ryo kumwizera bingana gutyo, ntiwagira ahantu hamwe ubyandikisha, ntiwakora n'ikosa ryo kuyamurekera kuko it doesn't make sense. Ndababwira nti okay, kuko ndiho ntago mwajya kuburana ibintu nk'aho ntariho, reka rero ujye mbikore. Nuko kesi yagarutse, nuko kesi yagarutse. Shaka James umunsi w'ejo atanga ikiganiro yatanze, naramwandikiye, ibintu byari bimaze iminsi bisakuza, abantu wampamagara na Godfather uri hano ya umutangabuhamya yuko yansabye ibintu byinshi, vuga ibikora ibi, namubwira na noya ntabwo siyo nzira nshaka kubitwaramo, siyo ntabwo ari ntibikwiriye ko tujya mu bindi bintu birenze bituvuga by'amafaranga. Uko niko bimeze. Hari sinzi niba mushobora kunyumva, hari voice note imwe mu ma voice note menshi mfite mu ma audio recorded nafashe, maze kubona ko asigaye donc nta mutima wo kubana nanjye amahoro agifite wo kungirira nibura ineza namugiriye yo kumwizera. Hari ibintu nagiye mbika nk'ibimenyetso, ibyo twari dufite byose birahari. So reka mba playing your record if you can hear me. Muri your record it's a proof, muri proof nyinshi mfite, mwe murumva nk'abanyarwanda, nk'abantu bateze amatwi ibi bintu, n'abandi bose bazabyumva, n'abayobozi bashobora kuba bari hano, mukuremo kuri kwanyu mukurikije ibyo mvuze n'ibyo yavuze n'iyi record. Sinzi ko munyumva. Turi kukumva. Okay. Ewa, njye nanjye ndumva byaba ari byo kwiza, kubera ko nacyagiye
ushatse gusa n'ubivuzeho ariko egerezaho mikoro, egerezaho mikoro bigiye. Ongera utangire. Ntago munyumva. Turakumva ariko sa nk'ugishyiraho mikoro neza kugira ngo tubyumve neza, byari bisa nk'ibigiye kure. Urenga twumve. Ewa, cyane. Aho ni sawa. Ngiye ndumva byaba ari byo byiza kubera ko nacyagiye nashatse gusa n'ubivuzeho ariko tambi checheka cyari umbwire by'amakashu ko byaba ari bazo n'ibiki wa muganya ngo twigeze tuvuga nango mwere ko ibintu byagenze situation ari ndimo n'ibiki byose ko sara yakoze bihara yakoze mu Rwanda ariko hari na situation ari ndimo nyine yatumye mora n'ibibazo byinshi mu munatanga makashi ine tugomba kubivuga na wa mugani twabifata umwanzuro tukamenya ikijya mbere kwa wa mugani y'abantu bataganira ikintu nta muntu ufite ubusobanuro bwacyo bwuzuye kandi wa mugani bishobora kubyara ikintu kitari cyiza so that's one of the records record yayinyoherereje mubwiye nti ndabona ibintu biro bifata indi sura sinifuza ko gye nawe tuzaba abanzi kubera amafaranga naguhaye kugenda ugaceceka hari kindi niba numvise neza yakubwiraga ko amafaranga wamuhaye yayikenuje cyangwa yakoresheje mu nyugu ze bwite ntabwo yagiye ku Rwanda record mwayumvise you will be the judge okay record mwayumvise so aka na akantu gatoya mu bindi nuko ibindi sinshobora kubishyira hano ariko hari igihe bizaba ngombwa ko mbishyira hanze nitujya mu manza noneho ababishinzwe bakakuramo ibijyanye n'urubanza ko harimo ibintu bidafite aho bihuriye n'urubanza by'ubuzima bwacu ubushuti twari dusangiye ariko ni one of the records mfite ambwira ko uko byagenze kuko nari mubwiye nti ahantu hazavamo ikintu kitari cyiza agiye nawe tuba abanzi kubera ko uragenda ugaceceka ukantesha agaciro so ni byiza ko twicara tukabivuga nk'abantu b'abagabo uko bigenze tukabiganiraho so mu magambo make rero ni nuko bimeze kugeza uyu munsi bigomba kujya mu nkiko kuko inzira y'ubuvandimwe yarayanze ntabwo gye nigeze nyanga kubera ko nta namwe ashobora kugaragaza yantumye abantu ntano namwe ashobora kugaragaza ko yanyinginze ntano namwe ashobora kugaragaza ko nanze kumvikana ariko aho hose genda hafite ntabwo minister n'abandi bantu benshi abantu batazi nige waboherezaga mwasaba umuvandimwe imbabazi mwamwinginze ku ibintu bitari sawa ikintu yavuze ngo narabimuteguje ngo navuze ko nzamusebya nta kintu na kimwe ndihumvuga cyo gusebanya nta n'icyo nzigera nkora kuko umuntu ndi uyu munsi ntago mbyemerewe nta uwo mutima ntawo mfite gusa iyo ibintu bigiye hanze gutya bizana ikindi kintu kitari cyiza kuri we kandi nawe ndabyumva ntago yabyishimira ariko ntabwo nifuza kumusebya nta nabi mwifuriza nta kintu kibi mwifuriza icyo nifuza nuko akemura ikibazo dufitanye azi kandi nawe adahakana kandi akagikora mu bupfura nubwo avuga ati byageze hariya ntacyo nkiramira n'ubundi n'ibindi aracyari amahirwe so gahunda uko imeze rero tubashije kumva ariko ahangaha turacyari ibizungerezi ngiye kwakira ibibazo bibiri bitatu abantu bakubaze ntabwo kugeza amasaha tumenye abantu bamaze nko muri comment banditse ngo yego bizamukubaza ikibazo ashobora kubaza muri comment ngwino kibaze ndakira ibibazo bitari byinshi bakubaza ibibazo kuko ahangaha ntabwo tubashije kumenya King James amafaranga wayamuhaye uri umufatanyabikorwa mugiye gufatanya uruganda warayamugurije turashaka kumenya aya mafaranga wayahaye King James mu buhe buryo ngiye kwakira ibibazo bibiri bitatu reka mbisobanure aya mafaranga uri kwishyuza King James
nubwo twumvishe muri audio dukiniye atarashyize mu ruganda reka mbigusobanura ngo yamuhaye mu buhe buryo hanyuma abandi baraza kose ibibazo byabo mu kandi tugiye kwakira abantu bazamuke ndakibazo bitari byinshi okay bibaye byiza nasubiza kimwe kimwe amafaranga nayo yamuhaye ngomba kumufatanya bikorwa yari yaratangiye uruganda nkaza nkaba mu partner n'uyu munsi ndo ndabona abantu banjye ndikira bababwira ngo nabo bari bafitemo imigabane ibyo bintu ntabyo narinze ariko nagomba kujyamo nk'umu partner dufite amafaranga twemenyeje ko nzajya mbona nka return kuri investments nzaba nkoze buri kwezi ni muri ubwo buryo nayo amwoherereje nyohereza mbere yuko ngenda kuko nari mwizeye nashobora kuyamanukana ariko narayohereje hanyuma ngenda nyuma y'amezi ane aho rero nagiye amafaranga ntiyari agihari ibya partnership n'ibyari bigikunze kugeza n'uyu munsi ntabwo ngiye nanditse muri RIB muri RDB nta company zose ziri mu Rwanda ziba zanditse haba harimo amasezerano abantu bagiranye ownership and all that nta hantu ngiyewe ndi so nuko bimeze mu magambo make nuvuga ngo waganiriye nawe wumva ko washora mu ruganda rwe ariko mbere y'uko ugenda ngo ibyo bintu mubishyire mu bikorwa wohereza amafaranga mbere yes niko byagenze kuki wohereje amafaranga mbere kuki utategereje ngo amafaranga uyamanukane mujye ujye kuki wohereje amafaranga mbere nabisobanuye kandi mumbabare mu byumva uko mbibabwiye nta kindi kintu kirenze icyo kubera ni icyizere nari mufitiye twihuta ikibazo kimwe bagisubize tujye kwa sinayi kwa ntuza wihangane ibibazo ni ikibazo kimwe kugira ngo turabaho bizana nta kibazo nakoze cyane nubanza nihanganishe Breze komera cyane Bre ikibazo cyanjye ni iki umaze kubwirwa ko amafaranga batanze yo gukora uruganda igice kimwe cyagiye mu ruganda ikindi kikajya mu bibazo bwite haruhumuriza wakuye he izindi mbaraga zo kongera kwizera ibyo akubwira kugeza ubwo ufite amafaranga ukajya gushora muri cya kintu cyanze urakoze Breze yes wamwumvishe oya sinumvise kabakora afungura make ntabwo kabakora uri kumwumva oya ntabwo numvise sinzi uko byagenze kabakora muri space ugarukiye ego mana yanjye okay sniper sohoka muri space ugarukiye kabakora sniper unmute your mic ikibazo cyawe yes njye namaze ikibazo cyihuse ubwa mbere agitangira tubwiye ko habaye trial nivuga ngo baragiye bagura ibigori bashamuye n'uyu ntabwo uri kumwumva pastor oya ntabwo mwumva wowe manuka muri space ugaruke pastor soka muri space ugaruke kuko abantu bari gukoze ibibazo ntabwo uri kubumva soka muri space sosa nk'usohoka uva muri space wongera ugaruke okay ni mushushe ibibazo tumubaze Oswaki nabonye warafashe uruhande Oswakimu wafashe uruhande wahejeje inguni ongera uzamuke pastor Oswakimu nabonye warahejeje inguni uryama ku muhanzi mwakuranye ntegereje kumva ikibazo basa Oswakimu nabonye waragize gutyo uti reka ari ku muhanzi wacu okay kabakura fungura mikoro yawe yes muri kunyumva noneho suhuza umukozi w'imana wahuye n'umuhanzi uririmba indirimbo z'isi akamubera nk'ibyo twabonye muri edeni igihe cy'iza ry'abantu twagiye suhuza umukozi w'imana twumve niba kumva pastor Bre nawe gusuhuje yes ndanakwihanganisha cyane kubw'igihombo urimo pole sana ikibazo cyanjye kiragira kiti King James ubwe amaze kukwibwira ko mu mafaranga wamuhaye amwe yashyize mu bibazo bindi bidafite aho bihuriye n'icyo mwumvikanye
wakuyeho izindi mbaraga zo kongera kwizera ibyo akubwira bijyanye na business, ku buryo ufata risike zo kujya gushora mu ruganda wowe ubwawe wasanze rutagikora? Merci. Nasubiza mbere yuko wenda ndabaza. Yes, urayifuriza ikibazo kimwe kimwe. Yes. King James ntabwo ari unknown kuri njye, ntabwo ari umuntu utazwi cyangwa uta uko mwumva ngo umuntu ashobora kuza ku muntu kugira ngo bakorane business. Ni umuntu nafataga nk'umuvandimwe. Ntabwo tuva mu ndimwe, ntabwo duhuje ababyeyi mu maraso, ariko ni umuntu nafataga nk'umuvandimwe. Twabanye mu bintu byinshi. Icyo cyizere rero ni nk'uko murumuna wanjye nkurikira ashobora gukora ibintu kandi tugakomeza tukabana. Family yi mugiranye ibibazo, ntabwo uwo munsi muhitamo mushaka ukuntu mubikemura, kandi kugeza icyo gihe nari ntarabona koko uburemere bwabyo. Nari nkimufitiye icyizere, nari nizeye ibyo yambwiye ko yahuye n'ikibazo nyine azagikemura. Naho imbaraga zavuye ni mu cyizere. Donc iyo byasaba ko nsobanura byimbitse, ariko urakoze, numvise, urakoze cyane. Ya, n'umuvandimwe. Urakoze cyane. Sniper, twihuta. Yes, nasuje pasta na kasa mutwe. Pasta, ndagira nyanye nkubaze, ugitangira batubwiye ko mwakoze trial, mwaragiye mugura ibigori mushyira muri pickup, niba ari pickup niba ari imodoka ki, muragenda mujya ku ruganda, ariko ntago twumvise nimba uruganda mwaragiye mugashyiramo ibyo bigori muga producinga, niba ari udufuka tungane niba ari kamwe. Ese ibyo bintu byarakunze, test yarakunze, havamo kawunga nyakawunga iyo mushobora gushyira ku isoko? Yes, test yarakunze. Ni gihe nawe twabyikoreye n'umukozi umwe. Test yarakunze, byarakunze. Gatsa mbara nkabaza gatoya basinyita amanuka niba bikunda. Ubabare kandi ariwe ufite ijambo, se utemberwa yewe cha. Okay, sawa. Nuko bavuze nta urenze ikibazo kimwe. Akaye nagira ngo mubaze, dufite amafoto Godfather ashize kuri ntuza kuri hano kuri dashboard agaragaza rura ruganda. Aya mafoto niyo nangwa ntabwo ariyo. Hano warahageze mugiye gukora test, warahageze aya mafoto wakonfirma ko ariho hari uruganda? Yes, niho ku ruganda. Okay. Uru ni rwo ruganda? Sniper, njye naruriye njya ku ruganda ndahayitegereza ndahareba. Uru ni rwo ruganda rufite agaciro ka miliyoni 200 hazabaho miliyoni 31 zishyurwa uyu mufasite. Twihute. Undi ufite ikibazo ni ntitukanga n'ibirumbaraye, fata ijambo. Merci Godfather. Pasteur wiriwe nyiriwe. Njye mfite ikibazo kirihuta cyane. Iyo urebye muri RDB, buri muntu wese ufite ushobora ku accessing RDB abibona. Kereka nimba uruganda rutitwa Ihaho Maize Flour, siko rwitwa? Ntabwo ariko rwitwa. Ntabwo ariko rwitwa. Oya. Oh, okay. Aho niyo hari kuba hari aho niyo hari kuba, ariko kawunga niko yitwaga? Yego. Kawunga niko yitwaga. Hari yindi account twigeze gufungura nshaka kumubwira ngo dukorane. Arambwira ati genda ubifungure, kuko naramubwiye nti ibintu bikwanditseho, so niba dukomeza kugenda ifoko dufungura ibindi bitakwanditseho ndagenda ndayifungura. Ariko nawe habaho ikibazo cy'uko atarahari, yari muri Amerika. So iyo ntuzirahari ariko nta kintu yigeze gukora. Ni ukuvuga ngo product yitwa Ihaho Maize Flour yanditswe kuri Blaise Ntezimana, ntabwo yanditswe kuri King James. Yeah. Iyo ngiyo niyo twari tugiye guhurira, kuko iye yitwa Ruhumuriza Limited. Iyo niyo twagomba guhuriraho. Ruhumuriza Limited. Oya, twagomba guhurira ku Ihaho, kuko ntabwo twari gukorera mu izina rye, kandi tujya muri partnership. Ni ukuvuga ngo uruganda rwanditswe kuri Ruhumuriza?
Yes. Okay. Aho rero niyo harimo misunderstanding n'abantu benshi bashobora kugira ikibazo bibaza uburyo product yitwa ihaho ikaba ikwanditseho ariko ihaho reka mbisobanure. Uruganda rwa King James rwitwa Ruhumuriza Limited. Yego. Business registration yakorewe muri RDB yanditseho ihaho Maize Flour. Niyo twagomba gufatanya. Ni gye wayifungura. Nyifungura dahari. Ubu nawe yiyandikeho. Kuko yari muri Amerika. Birafunga. So ntabwo yigeze ikora.